te gusa neza kahige bene wanyu kicwe n'ubururu. Aga filime ngatuye Mama G Beburaka umwe wiromba mu bacuranzi n'untu munya kiromba birazwi. Nabaje uhora wari ibijumba bikonje ngo wape mwana narakivukanye. Ngo bambinditse nabi abandi babindi kudutafari we ngo bamibindikaga inda. Dutangiye dute rero nuko itangiye Simon Yam akarimo cyane. Ndewe dutangiranye. Luzi Yanga akarimo cyane. Luzi Yanga ni icyo kigabo cya Muruturu cyitwa Janga. Luzi Yanga. Ziongo zini zina karimo cyane. Abakinnyi bo ni nyinshi cyane. Nta nubwo ndi bwirirwe mbasoma amazina utazi gusoma yirwarize. Yakuza ko atabizi ntajya bafata akabigisha ngo yarasobanura filime. Namwe mwirwarize. Uzigiye natsomeye nzi ngo abantu bazavuga ngo utabizi ntago tumwemera. Uragenda ugasanga umuntu wize ngo arangije n'ibutari yicaye kuri filime ya Yakuza. Bakamufata ye bakamubeshya ye. Murambabaza gusa bantu bigahanga na nyakariro. Murandya sha. Tongira magabo biruka polisi yari bari inyuma abenshi muri bo bigaragara ko bacitse muri gereza muri jail gabo kumanywa ya rukamba wagarare nimuva muri wagarare polisi ntabwo ari polisi sanswe ni bamwe bahirinda mu magereza bari baje bambaye na no gukora ubusanga umutwegera abaturage turabamara Ziongo zinzini dore chanzanga, chitwa Janga, icho cha Muruturu. Na Simon Yamu ni bangwe mumboi. Kapone! Umelai! Umelai! Woko tukwa jera, mudama rafa rgoose! Fone! Bachite majirizo. Aiga! Nika usina! Oh! Andi muveano mujende, haru mukuru witu kwa ga Andi, afteni binu ya rafta mujikapu, anda ranji na rotanjira. Andi kwa ya gatanjie, akulichira na Simon, Simon na wala kulichira. Simon Yamu, akuliche Andi. Simon ya garutayi tukwande, katurori. Yibuka mu filime kitwa Simon Yam. Rihan Simon. Yibuka muri Record of Death akina na Van Damme, Jean Claude. Yageze hano Simon ibyandiko arangije abiherereza umugunu witwa Nzanga bari bubijyana ko Andy. Charles Yanga Janga aracyari inyuma ari kumwe na Ziongo zindi dore Zianga nuyu. Jira ura ku motoka. Bunda hasi cyangwa mwice. Pana indembo. Raka Bogus Ziyanga nakubita kuva kera mwibuka muri Red Fist filimi nini mwirwanye Ziyongo zin Ziyongo zin mwibuka muri Knock Off yakubise Van Damme shaka ku kagabo Ziyongo zin gahangana na Jetiri Ziyanga nawe yaciyeho nindwanye gusa nakubiye umunsi baje kandi nanjye buriya erega nze kubahiramo bari he arakaye mitwe urashaka abandi Murashaka bande bastard. Hey! Hey! Gabo Marian, dore ko wirira ibiti wajyaho ni nyende. Hey! Hey! Janga! Janga rakubita Mr. Iki kigabo kirakubita shawo. Hey! Kitwe n'ubururu ntabwo ari burukubita ngo n'umutayirandi ubuse numbona uzanyita umutayirandi wo kapawe. Hasye, reka turebe filime. Filime ira, turatangiye mwari mwabasha nibwo mugitangira muraza guseka kandi bibabaje. Nta kuntu imbo yakubita umupolisi ngo museke. Gobo, fuck up. Ziracika. Ibishinwa nuka bigaya ubugufi kirazamuka umuntu ureshya nka Junior kikakumanurayo. Ntabwo mututse nawe ndamurase Junior ashobora kwiheba. Ngo garam frere yaranzi. Bije. Ziongo. Sinzin. Asanga kurwa ya gakana ariko ni muzimu. Ziyanga. Muruturo rakubita kuva kera. Akanako kibuke muri Battle of the Beast. Nirwanyi gusa. Kibuka muri Special Identity. Ganganye na Donien. Filime nirwanyi gusa. Hey! Kubakozi ba government we. Ibijinga nk'ibi akosha abasenzi nk'abashaka kuri defense bafashe shaho. Yabigirizaho ngana kuri defense nabo barababaye niho bacobora birara nk'ibi. Byaciye.
Ruana chaula. Mureke guagara tujende. Move mu bintu nk'ibyo. Ruana chaula. Byari rukanzuko ari bitatu mwibuka ari babiri bagiye Simon ya munundi witwa Andy. Sangore. Sango. Muvane mwenze nari zeni kumba ri hakuru. Ni umusaza wihishe. Zeni we bite. Cyangwa ne? Andari he. Make jumwe fane me. Ntabwo ara tugeraho. Mufite kibazo ki? Aba polisi batugiriye nabimenya nawe babana mwishi. Ahandi kandi niwe ugifite imari. Ibi bitarabigenza dute. Turaba tujyanye nta mari. Kumbe yari ufite imari, imari iri mu gikapu. Bacitse muri gereza n'imari imenye bayibye mu gipolisi. Niba ari imari y'uburyo bari niba ari amadosiye babufungiyeho. Icyo kigeze hano cyatunze neza kibona abapolisi barimo kwihisha imbere. Kirihisha kumbe ande we yagiye. Yaramugonze na ya mari bategereje. Kominari mugiraho abapolisi n'abakozi ba government bajya gushaka na wundi bari kumwera undi musenzi kumbe yije munsi y'ikiraro bazitunze hakurya ari munsi yabo kandi bamwatse amaboro si kunyamirambo mwita imari amaboro bayamukuyeho tunga neza kumbe ni plate zikora amadolari idolari ijana rimwe kugeza uyu munsi aho mvugira kuko mvunjishije mu kanya ni amafaranga magana idolari rimwe ni 680 kicwe n'ubururo yewe ndi umunyamadolari cyangwa handari baramufashe nibishoboka baramufashe bajyanye n'imari urasa uri umusazi umusazi ni wowe niba utari umusazi manuka none ujye guhangana na polisi twigendere tumureke icyaduha akazatwihakana ko atanatuzi baduye kumubaza mu kabati kandi abyemeye bad blood amaraso mabi niyo filime dutangiye bad blood mugenzi wabo baramujyanye uko bakamujyanye muri gereza ntabwo byoroshye bamwatse na za plate bagomenya ari ibyo bari baba bafungiye n'ubutekamutwe no gucura amafaranga mu bushinwa rero igihano cy'urupfu kiriyo wibeshye bya biningo California ngo mwana nibagufata n'amabure bagufunga umwaka ukavayo urumogi rwonyine bagukatira urwo gupfa barakurasa ku karubanda hari yeah andi mugenzi wabo ngo yuko bakamufashe ibyaha hano twite byoroshye mu bushinwa barabikomeza byabigaho bijya bireba utwana natwo bande ejo bundi ahinyamirambo nasanze pipi barimo kumubaza ngo kariya kana kafashwe nandi rwaha zimbiza kana kamushinje akana uribeshya kana kubeshyera gato nicyo gupfa hari barakurasa mu mutwe kandi banga kuzanazuka ngo barase mu ndareka da mu mutwe n'umuzimu bakarasiramo ukugira gutyo ukazagaruka kanyu ukabuye abantu ukabababaza kandi baramuzanye ahantu harinzwe cyane menya nawe bagiye kumuha ibye bagenzi be bose bacitse bagenzi bakabaka muri batanu yageze muri stade abanza kugiramo ubwo buratinye iki tugende babikuryoze ni wabikoze dore muri stade abaturage zicaye zirategereje kureba umuntu bamuhitana akazi kanyu ugenda baburiye mujye mumenya aho mubyinira hano iwanyu mu Rwanda hari naho mukorera ibya hari ahandi ujya ngo ugiye guca kuzana ibintu by'uteka mutwe dore ibyo bagukorera ahandi nta mikino ibayo kumva ko bagiye kurangiza andi bamwe mu bari baje harimo n'umukobwa muto yaricaye hejuru muri peribini harya bayita peribini babyita ibiki nuko muri peribini agakobwa keza rwose wajya imboresi wacu wa wundi ucuranga ufite ijwi wajya ngo acurangisha agahanga ukagira ngo ijwi riraturuka mu gahanga karanihashaho ni boresi mvuze ntago ari hasha ndabazi mutazanteranya umukobwa uri hano nawe ni mwiza iryo vuna ryanyu bariya ni abapeti ndi umusitari mu gihorihori kuko ubu ndapfuye nzize kuko gukora amafaranga gucura gusa uteka mutwe aratunganya umutwe se baguheva ni umusaza ararira urira iki ararira iki iyo ntawe wamutabara government bakubise n'abakozi ba government baramuhaye uturi note gusa uturi yarahebe bye niba ari ukuboroga niba ari ukuhebe bye
Flores yararebaga namwe mbavuye muri stade Nyamahoro arigendera ikintu kibisha ugereka mbagira inama ntuzigere ujya kurebaho bica umuntu biragukasira bikakuzironda ukazana bipfana ko bwavuye aho numukobwa muto yaje nta jambo avuze yarebye uko arebye ubundi nguhishe nta naririrwa buri buriya musenzi yajya gucura amafaranga y'iki yakoresha duke ko abantu b'inyamirambo bemewe bagakasirwa ntibareba filime no ntimwakasiriwe ntimuri aho gusa bavuga mvuye yose hakuna iruhande rwa stade inyuma barasa umuntu hari uwo yaje asanga afite ibyandiko yamuswa buriya ntiyizize koko Nyamirambo abantu imyaku yarabatashye barya rimwe ku munsi bakavuga ngo tugiye gufutura kumba agiye kurya ibya saa sita nabyo bya nimugoroba futura n'abagaturika barafutura se ibintu byarakomeye barya gonge nike ariko ntibacura amafaranga ntabwo ari mwese harimo n'abavuye kivugiza ariko ndavuga b'inyamirambo umukobwa uko yakavuyeho hari umusaza waje maze amuha ibyandiko umusaza yifitiye inda ariko iyi nda ntabwo ari ubukungu to harimo n'amibe hano harimo kundwara hano to ubudabwituri bugaragara kare njye nta kadakituri nagira uzabaze zinduka ngo natiza tiza zabaye tiza bakira aho kumbe dore bya bigenzi ibyo byacitse byose bya gihanga kiri hano Simon Yam umwami kazi wacu aragarutse urakamufata agapanda ikintu nacyo kimutuka ku bakuru b'iwabo ntabwo nabivuga uzi gusoma hariya hajemo ijambo maze uyu yarakibwe ngo kiriya gikobwa aravuze umwami kazi aragarutse ni wa mukobwa warebye barimo kwica umuntu aba ntibashoboraga kujyayo kuko bacikanye muri gereza uriya baramufata bose bacura n'amafaranga bafashe inzira baragenda wabafungirana ahantu sha muri keji keji ni ahantu ushobora bafungirana nk'ingurube ziba muri keji bageze hakuno byose uko byacitse muri gereza byaje kwicara bije kwakira inkuru umukobwa bazaniye inkuru azanye na wa musaza w'akabondo mwese muri hano bose abantu barahari njyewe nasuye andi mbere y'uko apfa n'uyu mukobwa ibi byandiko birimo ibyifuzo ande byose yashatse ko mbabwira mbere y'uko apfa ande yanyibwiriye neza yeruye ati mpaka uwo muhungu witwa Jason Locke agarutse uriya wapfuye yitwa andi Locke Jason Locke ajya ahageze nibwo navuga amafaranga ye azajya he n'ibikoresho yari afite kuko amafaranga ya ande murabizi neza ko ari amafaranga atari ukuvuga ngo yabonye mu buryo butemewe none se dukora iki amafaranga ya ande n'ay'umuryango niko bimeze kumbe ibi byose ni ibirara byagiye byishyira hamwe byikora mu muryango andi mu by'ukuri iriya pulete bafashe ririmo miliyoni 300 z'amadolari none bayijyanye turabigenza dute amafaranga afite kuri konti tuyagabane hano hari agakobwa kabihakanye dutegereze mpaka Jason agarutse siyongo zinzini Jason azagaruka ryari kuwa kabiri saa moya dutegereze iminsi mike ninde urwaye ijambo wa mushenzi we ceceka afunga umudomo biri hano birimo birashwanira amafaranga nta nubwo biriya yakurayo hari uwabavuyemo yigira kunaga wabavuyemo akajya kunaga nakubwiye mwibuke mu gafilime kitwa Special Identity uyu musore ni indwanyi niba bavuga aho barwana tekereza umuntu ukubita Donien Special ID ejo nzayibereka kujya mwemere ko mbabwira ukuri kararwana kandi igihe umuntu nemeye mujye mwemera ngo iki ndimbeho bakinze aho bancu rero uko byagenda kose tugomba kwishyurwa amafaranga yacu mwagize mutegereze umusaza avuze odere niba ko se igonzi yambo gongda tongnin sun bingo zo wa tawa anda tarafa ni wari bosi w'umuryango uko tumeze bingo wa sise none se ubundi ndiyoboye hano nta n'umwe ko cyane mu gongo mo ndi ba none se dutore ninde utuyobora ntabwo njyewe ndi umwe mu muryango wa ande kandi ugomba kuyobora agomba kuba aturuka mu muryango wa ande mu bo bafitanye isano aya ni amagambo akomeye ndimo kubabwira inama nk'umuntu tuve indi imwe mu muryango ariko twaremye
yarwanya muryo bushoboka yari Chayimani Chayimani ni ngo kuvuga president w'ishyira hamwe tugomba guhita aho umuntu umwe muri twe kandi ukuzura bivuga iki gatwe kabi Jedema pingo jo nindo yo boyes dutore ande ni igeza bivugaho byuko tugomba gutora dutore ndee hari harimo n'umukambwe n'umukecuru ukuze shawe dutore va byihuse gutya se soyo ga lingto ya ndai sai to timme mo yita piwa kuje tudatora se foke kam jo fo yim foke sa bi hao do mfo na ma mve ko yongere bihe dufate nona akamba tanse njewe ndahitamo chengfu to wa de chije ndahitamo kadiho ari wuduhagararira sasa uba mwita funk mwibuka ari mbyino zitwa funk ni ugucinya kadiho timba chizo mno mchole kamasari hehe muhamagare na bazatore ari witwa kamasa kalf kalf bundi na kanya na kinga kachivuka chole ya ari witwa kamasa kamasa menyaje kunaga anga wa kama lehe chizo do chomenye uri munanaga mabuye changwa ko atinze yo kadiho ara gukeneye ngo mwino na utore mu batore umuyobozi kamasa kumbe yanga kuyivanga mu bibazo by'abari abantu asa nawe ari buhezwa muri bose sinzi impamvu wino dutore wikwiga ya kandi umwana babaga ni ukura tekamna ya bicumeje ya tungo roga mu rwerero kubingana iki nari ndimo kwirukanka gatsa havani mu bose bari hari cyane cyangwa duhisama kugira ngo kadi wari wuduhagararira Simon Yam yakoshaho utabyemera na amanuru kuba kwabyemera tumanike abenshi nabamanitse Simon nawe yari imanikiye hatoye bangahe zingahe nkazini yifashe nkazini ari mu mukecuru Peter wajaja pinde cyena si unja ko pangdo wari siman buza kuri faranga nari mwe ku mafaranga yose andi asize mpaka tutegereza Jason azi oba noga so yaho man sinji so leke kimutegeze nagari iminsi myinshi numusibejo Jason akagira tukareba icyo andi yasize avuze ibyandiko birahari yakobwe nako karabyemeye menya ari gashiki ko Jason giye kuza kitwa Audrey Audrey Lo chere la. Ya. Kumbe ande hari nakantu yasize ka souvenir cyangwa impano Simon agomba kumwibukiraho. Yarakarege Simon mwe nakubwiye mwibuka mu gafilme kitwa. Kiraho ngaho. Sam ga. Kamasa. Hega ya. Ndasohotse. Lele. Na urasohotse ndatacyane. Timo. Timemo. Jazz. Ugiye kugina se mbyino ndati jazz. Timga. Jeza cyane. Agakobwa kari kagiye kubyina, uyu nawe yifatira inzira aragiye. Mwibuke neza ni wa musore bakunda guheza. Bamwise Calf, nakubwiye mwibuke mu gafilme kitwa Special Identity, Special ID. Kwakuri akamatoke. Yeah. Ngo bashira mu pepera. Ikobwa mwibuke neza ni gishiki cy'umuntu bategereje ngo witwe Jason. Ikobwa witwa Audrey. Kwa musore yakagiye kamasa Calf. Ikobwa ngo nabagiye kujya kubyina jazz atangiye kwikundeshwa kuri ya musore kandi uriya ni usa naho ari umuhirimbiri nk'uko wumva mu basobanuzi ba filime ngo yakuza niwe muhirimbiri. Mbese nako ndavugishijwe. Pipi niwe navugaga. Morandi number 1 no kuncaho bizaba komerana kandi ubundi baravuga ngo nta bihembo bya babiri ubwo utsinda ni ujyana igihembo ni jewe bastard bakiri hano wa musore yafashe inzara yigendera menya asa nawe ari we muntu uhezwa muri bose akunda no kuba ari wenyine mu gihe abandi bari kumwe nuko bere kikaturore yagiye wabo umuntu wese ujya kwiheba ubundi abafite umuryango na barara mu miferege bafite aho bavukiye pipi senarara kukivugiza hamwe amazi y'inyamirambo yose amanukira ni kukivugiza ni hehe epfiriye bahita ngashya rwa butabura niba rwa butabura uri hehe mu gipfa matwi haramagara dambi dambu ni umuntu wapfuye amatwi ikiragi none se kuvuga abamugaye yamugaye amatwi se ntacyo abamugaye amatwi kiragi Dambu yaje amagara dambu. Hey! Kuba! Niba ari we dambi. Ugamba we. Fight. Numukobwa kandi. Umukobwa. Oh! American stand up. Niko bayita guhaguruka kuri iyo. Choma kiriwe. Kiri urugozi gozi. Kiri
Murunga. Calf. Sanarion. Abo kaje ku Rwanda. Kick. Jari. Hey. Rongera gasatira kandi niba ariko yitwaga gipfamatwe nibyo ntazi yavugaga dambu dambi kiraji kiraji ni iki cyangwa ntaki ariko ubundi biragi birarwana mister nujya no kurwana ntuzishore ku kiraji kirwana cyiyahura chari pas kamasa has kaf arasutama haguruka mwibuke muri special ID wey hey chari nako kaja hasi yawe tata wey hey katata hey nababwiye uyu musore yakubise Donien uzabireya muri special ID nibwo uzavuga uti Murwanyi abamo abamo kaf yitwa kaf kamasa jari bastard aywe imiti yakabuno iyo miti yicitse rero nta numugango yidoda urwana neza niba imusa bushoma bimeze bitu urababaye ukomeye basa nabaziranye menye bari muri tease kuri telefone amwohereza message kubera wowe kumbe koko uyu ni kiragi iyo agiye kuvugisha andika muri message we kwigira nkaho si ibintu ayiwe tata we nzi yakabona si ikintu cyane cyane y'abakobwa icika vuba kagakobwa kishoye same thing ayiwe urakigira nkaho baba yes kait we karongera kandika ibindi naho gapfamu na karagi ni we muntu utava ku bintu ahubwo arakabwiye ngo kave ku bintu akati ni we utava ku bintu karongera kamwandikira ibindi Rekanze nkwereke ko nanye ndi ntwanyi nziza. Let me prove it to you. Muri SMS nimuko kandi kamwereka. Yaragafasha akaza ntakuno. Kumbe ntaje ngo nakemwe kitagira ibintu by'ibirara biba ku muhanda. Ugasanga byanyoye urumogi California. Kumanywa yihanga izuba rirava ni saa 9. Umva imvura imva imvura man, umva imvura, umva imvura. Ubwo urumogi rurimo gukinjiramo. Ibira kunywa urumogi se ikintu. Kumanywa. Ukajya kumva kumva kiravunyabugo kirarangira, arangira, arangiye, irarangiye man. Irarangiye irangira ijya henyabugogo kuyagaza zizanahora yes cyagariwe aba na bafashe inzira bajya gushakana ibirara biri aka gakobwa karamwe karashaka kumwereka ko gashoboye kurwana koko ko ari waga kubita bonyine ko abandi badashobora mu nzira bagenda mu nzira bagenda yewe yewe dore biriya biri hariya tekereza abantu kujya aho bakumva amaguru bari bashaka kurya tize bakajya kwigira ku bantu babandi bageze hano basanga avanzemo n'ubukobwa murarebe iki mwa bacenge mwe murarebe iki nta senzi mu rumogi baruhaze bajya gushaka abandi bageze amahirwe uyu munsi agakobwa gashaka kumwira ko kazi kurwana bari yasa aha biriya bifite amajigo nk'inka ya pipi nibyo mbashaka wa musobanuro harya yitwa pipi yitwa nde inde pi giki pipi ngo namwe ntago mujya muvuga ngo murabitinya nuko niba ari poti gye sinzi ikintu bajya bamuvuga ariko wicyangugu niwe mvuga ke mu pen boy keep chito is always in bin ite kuzaje ukomeza ucunganwa n'uwo muhanganye imbere yawe nugatuma kwegera nako nugatume akujye nyuma reka utagira utaye bwikina bume kina niwa mutwaye mugabo Yose ni wabikoze nako tugushidikanya wo mutwaye umugabo barimo baratonganira umugabo n'ubusore butonganira butonganya undi mukobwa ngo yatwaye umugabo wundi Bana mimye ni myenda ikubera iki Tsama Lozo ke chering da Bana mana telefone bakiraho harundi waje kubiyungaho Mewa Urashaka iki Urashaka iki mani ko arimo mutuzanira probleme Uta ko yenchule ke Ushaka iki mani kumbe ni umukobwa Avaneyo telefone Wumve kigambo Tengde iko Goa Moscow Muri make damn you nuko uvuga ngo urakifata hagapando murumva kwiparamira kwa kundi baparamira imodoka ugasanga umuntu yiparamiye telefoni hasi yamenye mujari
杀你！Karere, karere, kana, toga shoba yogus, naga kobgo, kick. Hey, kwele kana toga shoba yogus, woke kere kari kuri moto. Itana. Mwaguru kwa fubas, mwaguru kwa mwa shenzi. Naya, go go, dango. Tejele zaka tonda jengwele, tejele zanda jengwele kwa mshenzi. Kumba kaka kobgo, niko kari kaka kodesha jibira arango, baza kumitu waka jani mugabo. Ibira kaka kodesha jibira arango, baza kumitu waka jani mugabo. Ibira kaka kodesha kandi kibigambo ubobaye kuraga myenda ari hano muhamagara police nyuma y'iminota 15 urakoze gasani mugishinwa ari y'umuntu ashima aravuga ngo gasani filime ira nge narumi wari ndimi nge numva muri filime ngagira nubwoba turaje dore bya birara bakodesheje uba amafaranga bye bwo akodesha apfuye barabidishye shaho kuri SMS ni nayo magambo yanditse mu cyongereza mwambwire police nyuma minota 15 gasani araka karikwega karere kwa moto kaze kurwana kari kaje kumwemeza bambonye se uraga hatari kabisa kabanza gufata mana tease nako gakaruhuko skeleti kararya karatuje nta kibazo gafite kuri yisikize imigeri yako ubabara ukaza kumwe kumwereka ko wababaye cyangwa ukajya gufata ikibanza kuri nyabarongo ukajya kukigura byaje ari byinshi kariruka nibitisha ibirara byakoranyeho muhamagara abakobwa b'ibinyamirambo tumanuka twese byose byakajeho gakubise bane dore imanutse ni nk'icumi ubona ko gashenze sha mukadiza kabwana eske kariwe wa moto nawe arakurikira yanze guhita yivanga umusore n'indwanyi shaho fighter aja kure wa mukobwa imirwanire yaho igeze Kujari yakigije ngo nika bakarwa ninga gatume abanzi bako bakaje inyuma gusa na kindi mukobwa nako karwanye kanga ko haraba kaje inyuma Kujari mukobwa ariko mukobwa Kobgariano Bantu bashaka kurongora abashinwa murebere kuri uyu cyoro kugeza umugore mu rugo ugasanga umugore n'umugabo Icyamura ari ntuza gusa Ibindi Kobga agaza kigabo Karaji Imbere n'inyuma noneho Bagata iby'inyuma ni kabishaka karashaka kujya imbere Raka urekurira kontineri nta munyarwanda wabishobora biriye na wabishobora ndakubwiza ukuri Kujari ukicuza impamvu uri ayiwe urajya he ayiwe kobwa ari hano bastard tengwa utegereje iki shaka ko abandi baza ngwino tugende kareme nako gacaho karamukunda mu nzira kagenda dore wakodesheje nawe baramuhaye buriya mukobwa azize iki gukodesha ibirara gusa hari abantu bazira kugendana n'ibirara ugasanga yakuzaranuka nk'isekurume ukibaza impamvu kumbe yagiye muri bya birara bitajya bikaraba byinshi baba bafite nawe ubigenderamo oya ni ariko niyakuza w'icyango ngo ntabwo ari uw'i Kigali ntabwo ari uwina kibaza impamvu tugaba tudakaraba bikakuyobera nawe kiriya cyo gifite amajigo nuko kirirwa kigendana amagunira ngo kigiye gukora indege kigira n'amagambo menshi ariko cyo gikaravamo gake nubwo gifite ijigo Audrey Jason ni kumbe duwa musore bari bategereje ngo bakabona gutanga ya mafaranga haya tsamdo jama pohorose ili how she no fani meya okay la bo asima yawe imeze ite undati ngenda noroherwa buhoro Jason nibwo arakiza niko bimeze imiti warayifasha undati cyane ngwino urakaza neza muri Hong Kong yabaye nziza fofa jo dane none se bimeze bite kam loye yeah? Okay di ye mane zanda kam ganda chungin ji yabajije ibyo wa mugabo bishi aramubwira atumva andi byararangiye byo kumushingura ndetse nivuriye twarangije kuri nimena mu nyanja gushingura mu bushinwa nuko gutwika abazi ngo imizi mu yanyu zagaruka ugapfira mu bushinwa baragutwika nakaze mukakagenderamo
Agasore kambaje impamvu batinze guhamagara karavuga ngo nitaga kuri business z'umuryango. Uyu mukobwa niwe witaga kuri business z'umuryango ati ndaguhamagara gasaza ke bafitanye isano. Ni kari umuntu ake. Nako gasaza ke. Ko kiberaga mu mahanga. Nibo kakeza Hong Kong. Iwabo bafite amafaranga. Ku buryo uriya mugabo wapfuye yasize andi mafaranga. Uyu musore abaye atageze ngo nago bagomba kuyatanga. Nguyu ntabwo ari amafaranga gusa n'ibikoresho byinshi. Dore ahantu bari. Inzu nk'izi ngizi usibye gihe uyanganye no kubabwira ni wayisangana abandi ni bake. Murara mu tugeto wa muryamo ugasanga ibirenge byasotse. Wabunuka inkweto imbwa zikabihetana. Yakuze ejo bundi yanyeretse ibisebe ati dore namerewe nabi n'ikise. Ni ibisebe by'imbwa. Zarandiye. Yararyamye ibirenge bica munsi y'urugi bisotse hanze imbwa ziza zicakira. Kanuka ibirenge kariya kagabo ko icyanguko. Ngaba kuno bicaye. Ziraganira uko ari ebyiri n'abavandimwe ubwo akaranywamo kajyose ni umaze imyaka icumi utagera muri Hong Kong undi ati ni hafi aho ubwa nyuma ngaruka twari ku rupfu rwa data twari ku kiriyo cya data that is funeral ni ikiriyo uhite ko ruza ari uko umuntu yapfuye koko kikaramubaza OK 嘅。none se ko wagarutse akazi kawe bimeze bite nzo cyangwa muri ka ko kimwe giye ho gamo iyo utanze igihe ikibazo gifatika ku kazi barakwereka kagenda umva ni ibintu bya ande byinshi yasize tugomba rero kujya muri bariya bantu aho kujya ngo bizajyanwe n'abariya bajura n'abariya banyabyaha urumva they are all thieves ngo bose ni abajura hanyuma bafite criminal records ni ukuvuga ngo bafite n'amateka y'ubujura bya birara bindi byacekanye na ande muri gereza ibintu bya ande ni twebwe tugomba kubizungura kuzungura kwa kundi ujya n'ibintu by'umupfu kandi ni amafaranga menshi ande yasize bariya baswa rero utazazi kwibeshyaho nanjye nanze kubisigara na njyenyine ndavuga reka ngo uhamagare banywamo ande ni mwene wabo ni wa musaza barasiye muri stade Nyamahoro ku karubanda uyu mukobwa yari ariyo cheers banywamo cheers ni nko kubwira tumwemo yamboye Cheers, mu gishinwa ni Yamboy. Bobo 喺香港啊，你有冇揾佢啊？冇啊，依人咁忙，过几日先啦。咁你记得叫埋。Hong Kong 个事我都唔知，我听到班先啲部队仲帮我啦，但系佢边啲部队唔知。嗱，佢咩事？巴拉加尼啦，佢个尼克萨，加上阿波雷斯话我哋出嚟噶。啲咁紧张。嗱，佢唔会用波雷斯嚟提出嗰啲咁嘅困难，但系你冇搞住人哋，你唔会嚟出卡冇马斯枪冇个行噶。耶喂，打个困难，阿里亚卡尼冇会，你呢位？Hi. Musore yatangiye gusezeranya mushiki we ko ashobora kujya bashobora kujyana kubyina umukobwa naheruka gusohoka. Uko bakira? Buri wese ari hano. Igiteke icyifuzo cy'umukuru cyamukuru wanyu atarapfa ngiye kugisoza hano imbere y'abantu bose. Ubwo ugomba gusigarana ibintu by'umupfu araza kugaragara muri mwese. Muze tugire icyo tuvuga ku bintu by'umupfu. Abantu ushaka kundi by'umupfu shaho. Ejo bundi nasanze ba pipi baremye inama ngo buriya yanga apfuye ninde wamuzungura gusobanura ntabwo bazi ko Junior yavutse banya kwicwa n'ubururu nasankara arahari abagabo ntibigeze bigareka da impamya bumenye n'izi bibura mwaka n'ufite ishoboka naze gusomura amaze kutaze gusoma ngo nuko neze francophone ukabusobanura iki se bwa wa atungi vale da bochira o funky engine Simon Yum Jobian Jaga abantu bakunda iby'abapfu dore ngaba baje kwicara buri wese ategereje ko bari mu muvuge mu bajyana iby'umupfu n'abashuti bari hano umukambwe niwe utaraza kumbe harimo na wa musore uyu we yarihebye wa wundi mushuti w'akaragi agenda wenyine aba ari wenyine kuva yaceka muri gereza afite ikintu cy'ikibibi kuhita amashaho niba atari umwaka Imana irarura bazana n'umukambwe umukambwe ari hano niba abakambwe baba barakutse amenyo wamubwira kuvuga ta akavuga sa sama mwaseranye mwaseranye ngubwo bateranye kubera ta abakecuru nk'abari igihe bavuga amagambo mabi yakutse amenyo aha filimira mwaseranye ngo mwateranye yewe ubwo rero ababwire ngo natewe wakumva yatewe n'amabandi nageze ntemwe nuko abakecuru nk'aba rwose kuko amenyo si ikintu utayihinduka busa nuko havuze ngo mutabare ni muswabare natewe amabandi filimi irakomeje bakira abona umukecuru yarinjiye iryinyo ryashizemo ntavuga cyangwa ufane rera jason wagarutse mbega byiza
ngaba bateranye nche tujye ratungwa no guterana kwa bana kimwe sama yishora biye mama ko mlingi kwa sigari mu kagare leye sama yate simpan mama lingi yabaye paradise burundu nanu ngo yagusubiza ngo icyumubaza ntashobora gusubiza hala Jason mchacho bamwita mama lingi bimeze bitese so yanga okay yose ni okay hanga ngo nibina sanga to lo yu ya ndabwo yirukaga muri Hong Kong sese lo yu na San Francisco naho nagiragayo rimwe na rimwe nubwo ariho ntuye akorera handi ariko akorera muri Amerika gusa San Francisco numurwa tuyemo nasima yanjye agiye ituze tusa naho yoroherwa nibyo mpamvu nahisemo kwibera hari yasima nta kibazo ntago ari nkena kowai mwese rero ni hano kuko icyifuzo cy'umupfu andi wapfuye andi roko yasize hari icyifuzo atanze ngiye kubasomera mwese uwumva afite ikibazo kuri ibi ngiye kubasomera ni ibyangombwa by'umupfu by'umupfu yasize uwo bibabaza kuko ntabwo ari mwese yasigiye ibye ajye kugura ikibanza kuri Nyabarongo niba ngombwa ziyahure abona byamurenze ni nuko yanga agaruka muri game yabwiye abandi basobanura bose ko aje aje bayakoze abasigaye babyinira mu magunira wo lo chang on andi roko yin bak ci wai utanze icyifuzo ndetse ngihaye Peter Wong ni nawe urimo gusoma ni attorney buri muntu wese ufite ibintu bikomeye cyangwa company ikomeye abafite avoka nkanjye nyiruko babwira mfite abavoka babira ahubwo gyewe meze na rubangara ndamurusha mwe wawe wishwe no buroro wo ku gikongoro na nyamasheke rubangara ndetse gutanga ibi byo nimo gutanga umukobwa Audrey agomba kuba nk'umuhamya Jewe and lock ibikoresho byanjye byose and locals assets ni ibintu bigomba guhabwa Jason lock na Audrey Roko wa mukobwa na kagaso mana nyagase ndusitubaye abandi buri umwe mu bikoresho byanjye byose azafata igice n'undafata igice yanditse n'urwandiko rwandika mu kwezi kwa gatanu tariki 14/2009 nizere ko twese twumvikanye nibyo gusa nta kindi mfite n'inama njye yihutirwa na ningiyemo sinzi n'icyanzanye hano wa mbere arivumbura Simon nawe mwese nizere ko mubyumvishe mukobwa wibuke igihe ibyo nakubwiye musaza wawe yapfuye igihe andi mafaranga agiye uzanyishyura wowe nawe kandi wari uzingo rw'umwojo rwaje uyu munsi ndebe gye ndebe wicunge bastard ababiri nibo binje nibo bajyanye iby'umupfu agakobwa kandi nako gacaho hasigaye avoka niwe asigaye nyina bajyanye iby'umupfu uzi ariko iyo upfuye ubicyakubwira na Didi yapfuye abarwanira igitanda cye shawo ifite niwe mutunga asigaranye na boda boda ebyiri ari nkwe tuzumbwoko bwa boda boda uwe yifitiye amapine ngo arashaka gukora indege Ja pipi ahora ninzozi my friend zimuganire wakumva inzozi afite aravuga ashobora guhera busubuyu kaza sare kiyebye nako nta kindi kagiye mu kigire mu myitozo na kakaragi kwabo so no yemen zo gani ya kamin gong kugira ngo agire umuntu ugutera umenye uko wirwanaho iteka no guhora wihuta ubanguka mu kwirwanaho ikintu muri kwinge kandi ugahora mu myitozo chapman chapdo muri ndoyfong tau dimbe uwo mu Rwanda akabona nubwo yaba kurusha inshuro igihumbi buri uko ukomeje kumwataka kwata kumwataka agera aho ngaho maze nawe ukamuhamya arimo arigisha ka karagike harya bamwe bose nongeye kuvuga ikiragi ntacyo uwamugaye amatwi ngo nabamugaye nabakoze iki mufate ku mwako mwese mufate uwo mwako dore nguwo dore tuvuye kuri baba ndibitozaga kuri ruhande umukobwa nguwo yambaye mucikopa ngo niko babyita inkongoro ni kwambwiye inkongoro filimira wowe uko wakaze muri mucikopa ubwato buri hano nubwo abakire bugirwa n'abake arabanje karicara menya gafite mu urundo rw'urusharuzi sharuzi ese mea mo mujewa murarebe iki wowe surarebe iki tokaula jani cyo gikobwa cyawe cyane yempo maye mwaje mu gitanda yo ngan fonga ma yo fonga mbo ngo mbo me kadi wari mu gitanda none se twese twajya kubyiganiramo na bafite undi we mu fonda msanga pa no mujya hejuru rero izuba riri hejuru ugenza cyane ngolo yauje
咁你咪叫條女？你先話你上嚟困會噶，巴斯木哥唔該，你冇只黑樹，你冇只黑樹咯。唔係你冇只黑樹，你唔該，土木哥唔該，你冇只黑樹，我冇得用，唔識話你話困。你兩個啊？你先嚟困，你冇聽，你先話你睇冇個推嘅，冇分行的。同你玩玩面嘅。我都上次喺你個人屋發喂，阿哥話你用嘅，你哪樣嘅？我要就食沙律。聽你話先。Telefonia。喂。喂，卡達咩？土哥啊，我係紅哥啊。你哋卡啲好，你香港。Ayama. Which? Taiwo. Bire utirwa uri serie. Ahita jya kureba kadio. Kadio yibere dore mu mfata imyakwere gahano ni myinshi. Yeah. Fuga. Funga. Funki ba mwese funga kadio. Mtaka kwa yata yuni tenga. Telefoni bire utirwa. Fuga chukana chukana. Arasha arasha arimo arasoka. Yarari mo kufata umupando hano mu nuza mu bwato. Yarari mo guparamira. Guparamira bwato. Ngicyo gisoka. Kacengdi la. Yigo mai dio tai kam loy a. Wae, yari atari, yari atari, yobi atari, simba ninse yo. Loi, wae. Loi, zo me. Manuk. Oke, hang ya hang la. Manuk, emang ansin kau mengi. Ibi ni bicara kabo. Samuna. Ni babi jago sih mo, tici ni baru kui cumun. Ego. Jo lau. Wici, ya sih mo tici. Kau, saksi. Kau fakunya baku. Bila tangga. Lawa. Ya jenis apa Peter Wong. Dimana? Peter Wong, wici. Sehda kau mengi kuai. Ya puru puru tungguran. Mau esu. Mình thông mặt hả? Mình thông mặt hả? Peter Wong sẽ thấy kìm kỳ quái. Họ lòng thông chẳng có đi chín nhau quái. Dạ bà chú gái nà mà phá răng gái anh đã thích giữa bọn nà hình dì nguà răng dì xa đi yà hùr. Nhi chú chá thùm nhé yên nà gà vui của tà chè dù. Bà nè, mà nè bè chì chúc xin tăng nhà mà phá nè. Tà nè bình gò kìm gò tàm nè. Tù nì mù bì à gò rè rù, bà nè sù bà kù mù kù lì Ya tenga. Agomba kuba ari umuntu byanze bikunzwa muhiritse. Ntabwo umuntu yapfa kuri etage ngo nuko batanze amafaranga ngo apfe kuyahura gutyo. Umugenzi wabo umwe muri bo. Kirango. Bibaho. Uranyumva ndati cyane. Bakiraho. Kaka mu rugo. Mu rugo dore wa mukobwa Audrey. Tubwo mwiza cyane ndakubwiye na gatayi na ka Boris. Ubona abacuranzi basanga nijwe ari kimwe. Yaje kureba gasaza akaba nibo babonye kudukashe. Ugo rutwe ntagwira. Atima. Ah, Ee yacho bigeze sambiri. Ode kwa hoye Samsung wan ya. Jong yin jile mwichi. Wibuke neza ko tujye kujya hantu kure bagiye kujya kubyina na gasaza akayabwiye gasaza kuko atakwa daheruka gusoka. Wambaye nabuze ku kintu kigikariso kigaragara myenda. Kwire cyo loga chesin ho fa fa no. No no negereza gatembanze mindu rekanje kwambara bimwe by'ibigozi. Kigariso kiragaragara cyane yajwe musaza yambwiye ko ashobora no guseba. Nta kuntu wajyana musaza umunamushiki wawe yambaye kuri. Karangije gasaza ke kavayo amafaranga bayagabanya rebyiri uko arebyiri bagabanya amafaranga amafaranga nibikoresho duri nyubako bafite ndakubwiye kugera muri gate yabo banze kurenga amagate abiri gakobwa kagiye guhindura bambaraga mwihangane bya bigabo bigira imitima nk'inkoko inkoko niyibona indika yirukankana nta kunegosia ntaki mwihangane rwose kubwa ari hano mutaza kuhemuka televiziyo nta kintu kirimo mutajyana televiziyo yange ko harimo umukobwa mwese kagasore karaje imodoka aparika sezi wabo dore BMW niyo yagiyemo abantu bazini mba imodoka zifite namazina ugasanga bitoko hirirwa hari yari karakasa ngo numucuranzi wa hatari yaza kuri muri kuruse na yango ugasanga umuciyeho agenda mu modoka nyabakize ugira gutyo ukabona ikibati kiratakaye bahura bashaka kuyimurangura ngo bacureme imbabura ntago mututse ni bitoko ariko bitoko se murana muzi mwebwe na abacuranzi ba underground mvuga serikali hano modoka karayitangiye gategeje mushiki wako narimo kuza kajya kumufata mu kurugo bire muryango modoka ngiyo BM bafite Benz bafite Range Rover modoka z'amazina kubwa kumbe gusohoka mukajya kureba musaza wako ashaka kobwa bari ukurura do bambaraga mwihangane rwose bamwe bafite imitima yabo nk'impimbi ndavuga ibi nyaha hamwe kubwa yambara kimwe cy'ikigozi kitagaragara muke mbakobwa mwambara nabi gusa murakapfa ibigozi igozi asaza karyanza karategereje umukobwa arasa nade ashaka kugenda sinzi impamvu karaje gaparika n'uruhande rw'umuryango modoka mushikiwe yayumvishe ntavayo Jason ni umusore muto nibwo yarakivira muri Amerika nibwo akivayo aje nakureba abantu bijyangara ufite itegereje gashikike kari kururudo ubarimo rakora iki yasohotse koko
ntangira kata mu kindi cyumba yaraje guhindura ikibigozi igozi none sinzi ibindi agiyemo kandi kuko bararakaze batinda shawo arongera arasoka arongera arahagarara kururukuru ibi byo ni iki arongera arahagarara arongera abantu tunuza two mu matwi ibi binuze ubuherenu musaza wo yarambiwe gatsetsa muri parking modoka itisha ho modoka yapfuye gushyira ni automatic yapfuye gushyira muri parking Jason Jason Kiwe yararize Jason gasaza ke karapfuye bari basigaye babiri mu muryango bivuga ngo ni ibintu byabo uno kuvuga ngo ibintu byabo muvandimwe zeni kadiho aragutegereje baje kunikira iyo ibiriyo barabijyamo buri kanya muvandimwe zeni yaraje urugo rurarinzwe bamaze kumenya ko ashobora kuba ari umwinjira umwicanyi umwinjirira kugera kwa zeni zeni arimo arahekenya ubunyobwa ntarambirwa vuga yewe funky foha bakamutoya mtawa uko azindutse karukampamagara kare cyo kunywa mujinya arimo ararya ubunyobwa ntarambirwa ngo ni funga simoniam mwibuke muri wake of death akina na van damme no hari icyo yakubwiye se ku rupfu rwa musaza ndatereka da Ay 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 Niko yi Ako buri ya Niko Ako Hamwe bya kwa Hari cyo ushaka kumbwira Oya ah data No Hach Dijay yo asa tishana Urakeka njye wishe Jason koko Uyu batangiye kumukeka ko yishe Jason Mubashora kuba bafitanye isano n'uriya muryango uyu niwe musore uri hafi Simon Yam uriya mukobwa ni mushiki w'uriya musore hanyuma uyu nguyu nawe ari hafi mu muryango Morrison ne mugamtinga Nabwo nyeka kuri umusazi bingana bityo Kana happy this side Chamai kamba Gusa bandi bantu dukorana nabo ntabwo nyeka ko bafite mutwe nka washobora kuba ari mu mwicanye Wa gore wa yaga wa chaka isinga Biraza kungora kujya ngo izina ryanye bitunganye ko benshi baracheka ko ryewe Ro danger wa mfong Naba police bagiye gutangira kunkurikiranira hafi Ni kindi ma Jisaw Ti kinja le tongi shinga ma Amafaranga Ngo lo bani kinchole Iko kan bei le Mo dam bei Umusore nubwo namubwiye ko mbagomba kuma amafaranga namushikiwe amafaranga nababwiraga n'ukuri ntabwo ari kuvuga ngo ndagomba kubica ngo bayame ntabwo ari cyo bamwishe Befu tuja Mau tak yiga ja Ntabwo ari ukubeshya nandi mahita mufite ndakubwira ukuri Zeni yarumvishe arangiza sa nkwemera Gushikiko wa musore ibiriyo byaratangiye Sikiriyo gusa baravuga ngo urugendo rukomeye abakomeye ni bo barugenda iyo usanzwe udashoboye mu rugendo uvamo wikuramo hakiri kare kujya utaza kunanirwa kandi ukagwa nzira kubwo yagombaga kwihindura byanze bikunze abicanyi batangiye kubinjirira sinzi ari kuwica abantu hamaze gupfa abantu ebyiri kubwo yaragiye maze yikata ibisatsi bimwe byo kwigira ngo n'agakobwa keza bivaho menya ashaka kwigira nk'ikihebe kwihindura Roka Hano ti hinduye biri hey uzi ko ibintu bishobora ukagira gutyo ukabona kandi ni eh nibyo navugaga Satsi yarayogosha ahogoshwa hose arahogosha ni ngo hazijyaho urumva ni misatsi arayogosha Ningoyi Hari ubwanwa afite se Eh sawa Ko bwarangije yigiramwe Kundi kuna tarasanzwe ameze Ni igihe cyo gukara dakaze nawe ntago byamworohera Patrolli Hararinzwe we Hararinzwe Yamaze kumenya abantu barimo kwicana hano menya ari ubukungu barimo gupfa tu Bakiraho Ziyo zinzin Gatwe kabi gakanu fitaga kanu shaho karahengamye hari abantu binjiraga mu rugo
batazwi hararinzwe nkobwo nava mu nzu nta muntu avugisha burakare ni bwose tashije Audrey mwaramutse Audrey Rion Ramra Raho abantu nye bahageze同我住傾偈嗰兩個係咩人嚟㗎？把啲阿伯話會認得會認啲班啲。八三院啊，梗係保良局㗎啦。明日阿伯先做 mitwe 咧，或者佢問 mitwe 咧，會先。我哋嗱前日阿伯講，嗱如果阿伯講佢阿伯要去做咁嘅事，嗱人哋就阿伯就問住把間，你如果你問咧，阿龍姐啦，阿 value， 阿伯就接受咁嘅獎。乜咁齊人嘅？咩事冇呢行？呢兩位就係廖律師同埋。阿伯阿伯，你冇問啊？你把 attorney， 你我講嘅把 voca， 把冇攞你呢兩位係中國紅。阿爸爸，你爸爸哋話：，佢哋苦瓜路上冇錢喎 ，Red Cross of China。呢個陳生同埋李太，啱啱立咗份新嘅遺囑。馬扎古斯尼亞納布阿馬塞斯蘭。我死咗之後，我。咁我真敷衍，一邊人家表示馬扎變苦瓜路上，唔好講我，我哋冇啦，幫佢唔識佢佢做木口，佢為什麼殺走？那邊有那個阿伯？紅十字會。一邊我那邊斯尼亞變人家，唔可以 miss。我送你出去啊。你咁，那坦白啲，其實唔係我死。Mujenga shaji na jisangu na ba mituwele kumbi na tayari mafaranga raji Ya sinyi binu bjaranji Buriwese ya gomba kushaku mundi buri jabaho Yuma hibi jopi jose buriwese ya gomba kushaku kwa abaho Mika Ochonge kunu nema jewe Daru tuwa kumama shenji Kwa jangari marabagi hene Changwa kwa kavu ni nako katakwiru Mwari marijisha mujenzi Ewe Metri kumba muhagaze nyuma. Sasa bimaze kubayobera naga faranga bafite burumwe yahije umushinga. Ajya mushinga we. Niyo mpamvu na nakubwiye pipi muri iminsi asigaye byinira mwigunira. Akabeshya abantu ngo ngiye gukora indege kumba cyeka ko haruza muhaga faranga byarakomeye ngo yangaragarutse. Filimira. Kayo hagamwe. Ubonye buri watemagamo. Ngaho nema turebe. Ne pena cyo. Nema se guri muri igisha mugenzi wawe kumba umuroga. Aha mugiga we nema abandi banyeshuri baza kureba. Harimo arabigisha inkota akakajya kubesha mugenzi wako Temas Pera Tema Ndibwa Ayiwe data we Ngari uziko ndwari gifu Yo Kakodi kigus Karuga cyangwa njam Lafanye jamcha la Ukwiye kujya gutasha ndavuga gusenya inkwe gusa nabindi nibyo kwiye kujya gutema bitavaho biri Banyeshuri barangije barastaha Bye bye Sifu Sifu ni mwarimu mu gishinwa Sifu Mujiji Japani bavuga sensei. Sensei na sifu master mucyongereza bastard. Metere yeske. Sifu. Sifu rwose abanyeshuri barazi yo bari mu hano abahubunyonyoko busobanutse. Ubunyonyoko mu kigane no busobanuro. Iyi ari igisobanuro kimwe vuga ikinyonyoko. Urumva. Abanyeshuri abigisha ubusobanuro bahani atari. Ubwo ndabwira abagande barimo hano nubunyonyoko igisobanuro kimwe niki nuko nimukihe nako mujye mwisobanurira mujye mukihana mujye mugihana igisobanuro nuko nubufafanuro ya master ari hano mwishura abanyeshuri bamaze gutaha ari cyo yite yatekereje ronje vana y'inkota arebeye mu nkota Mumbe nyuma yo yatewe babicanye barimo kwica abantu bamugezeho Kumbe ka gasore katajya kagendana nabo bavanye rimwe muri gereza Mata Yago sinzin gasore ni ndwanyi kibuke muri special identity ya Donien Hey Rakam Uoga hanga na weni nguanyi Mwibuka mwini knock off Gatu kwe kabizi yongo zin zin Gamba Mwibuka mwini once upon time in China Juma Chari Mwono kubitu yungu gamba menya kwa ni nguanyi Raka Dora kagabo we Juma Mibariko Mibariko kaba maza simbi zariko Harimo gupfisa imyitozo Fight Urugamba Yewe umuntu ukubita ziyonga barindwanye nakubwiye Toma munda Ziyonga acaho
Zongo Sin Sin. Kamasa Fayo. Magneta Kalf. Kamasa. Hey! That away. Tuko bagukubi tukiruka. Asaba kabona maguru. Kara ya mwimye. Juma. Mugenzi wabo. Mugenzi wabo. Akabona utakinyinze ko kagwa maguru munwe yakwicisha imijyari. Kara ya mwimye sha. Kagabona mikino kagira. Kibuke muri special ID. Kandi kararwana. Karangije kurwana ziyongo karangije kumwica. Karabicira iki? Baraturukanye muri gereza. Bombi bose nta numwe baraza amafaranga nabo karimo kwica nako batarakaraza amafaranga. Ngako nukabona utugabo n'utuguru gafite utuguru tubi. Ariko my friend ako kaguru kubona. Usiko tuguru wajya ngo utwaye akuntu yakuza. Niko twasankara ariko mu kurwana Mr. Kumba umuntu umutuma ni wa mukobwa. Ni nawe wishe musaza wowe. Kuki uri hano? Kubwa karamwegereye. Kubwa ari hano? Ibyo ngiye gukora? Ni ibyacu twese. Kuri jyewe ni ubuzima ndetse n'ubukungu. Urashaka kwica? Ni nawe watumye kwica Jason. Ntabwo ngomba gupfa kandi nta n'ibintu ngomba guhara. But I don't just want to survive. I want to live. Nta nubwo nshaka kubaho gusa ngo mbayeho, ahubwo ndashaka kubaho ubuzima. Ndashaka gukorana nawe. Kubwa nuko yamutumye kwica abantu bose. Dukorane gute? Kuba mfite ubushobozi ndashoboye ariko ntabwo nshobora gutegeka bariya abantu ngo mureke cyangwa mukore iki. Urashaka ko dukorana gute kwe? Ugomba kumva, uzi kurwana byibuze. Dufite byinshi duhuriyeho. Njyewe iyo bambonye babona ndi nkaho ndi umukobwa utagira umumaro udafite icyo nashobora kubagezaho cyangwa se ntanabategeka. Nawe kandi bakugaye nk'umuntu uranguha ngo w'igitabwa kubera agasura kawe kangiritse. Twembi badufata nk'umwanda rero uge nawe. Tutabarangije ngo tubice. Nibo bazatwica. Biteguye kubaho gutyo bafite amateka yo kugera nabi. Njye barangaye nk'umugore udashobora kugira icyo nakora. Nkubwije ukuri uriya Frank Kamasa Simon Yam nako uriya kadiho n'umuntu warezwe ni wacu ntabwo ari umuvandimwe tuvukana mu maraso. Njyewe na musaza wanjye tudahari niwe ushobora kuba yajyana amafaranga ndetse n'imbaraga akaba ari wabisigarana kuwacu aribo bamureze baramureze kwadoptinga umuntu ukagenda ugatoragura kantu kakarera. Ariko jye nawe dukoranye bose tukabarangiza bw'ubukungu n'ubwanjye nawe. Ntabwo ugomba kunsubiza nonaha. Bitekerezeho kubwa ari hano wemera kwicisha na musaza we uyu afite ikibibi shawe ugiye gisa n'ikiriwe bihushe niba ari ifumbe yamuteye mu mugwa kano Kamasa bose bashaka kungaragariza ko ntacyo nshoboye ntabwo ndi umuntu upfa kwemera umva ntunsubize nonaha bitekerezeho umbwire ko tubahitana cyangwa tutabahitana kumbe igikobwa ni nacyo cyamutumye sha amafaranga si ikintu dore utuguru. Nukagaye umuntu w'utuguru dutoya. Utwo tuguru shawo. Haratangiye. Kamasa kagabo kari hano. Karica Mr. Karica. Tugaruka kuri Muzehe Zeni. Muzehe Zeni ni mugenzi wabo. Mwibuke ni igikipe cy'abantu benshi. Umukobwa arashaka ko bose barangira ku buryo nta wasigara afite akango n'unwa ko ku mafaranga. Bamwe baranamwishyuza ngo musaza we yapfuye atabishyuye. Bose arashaka kubarangiza. Dukina umukino wo kunywa. Bakira Muzehe Zeni bamenye wako kunywa. Ntashaka guhaguruka baramuhaguruka. Amushezi we. Nibi ni icyo ngozi. Babusaba imbabazi kumbe Muzehe arigendeye. Araba afite abarinzi nawe afite ubwoba bicanye batangiye kubica bose.
今朝大人有大量，你唔好嬲啊，夏山哥。算啦算啦算啦，好啦，你哋翻落先啦，我哋走啦。Kwa mga mbafu yao, mjahende mjahende, ndeka tukwe jende, ajana wabode gadi, ebjiri. Mwile choje chuku. Haruwa hawe diri yo kuichabana. Yee. Nguomo wikote. Nibariwe, niwe yarundi, niwe, nikamasa. Gapfizi na michina vite. Abana raba chunga, kaba itana. Zena liko ya bifumbu ya muzehi. Mweto yamba inizaji komando, na sanu wite guwekurugwana, muzehi. Aragenda ba bodyguard ngabo yashatse bisore rwose bingana na junior eh ubusura burutuye ngo bwa junior wajya nubwi farasi wo hina reka afite mijigo gato uyu nguyu afite mijigo ameze nka sankara filmira muzehe ba bodyguard ba muri hafi na bamukoraho ya chuma wa jisko cheka ko numuswa ngenda niteguye narabivumbuye ugera biranga komeza kumwataka muze hariruka kabona yagasabye amaguru abandi barakurikira ayala mewuta mwabatindi mwe cyangwa banyica nabishuye ageze imbere abandi bavayo abapagasa afite menshi muze ni umuhanga muze fata hano wa jisko mbahemba menshi ku buryo batakwemera ko mbafana ibirarane baremera baritambika aho kujya bose afana ibirarane baramwataka baramwatataka masa yicuza n'impamvu yaje kumbe dore kakaragi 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 yatoje yinjiramo gamba karagi kagakobwa karagi kobwa na karagi Nakomba Kariano, Nakamasa. Right. Say has. Karaji has. Yabo njema njoo utana karaji. Sali tambik. Raka. Aka karagi ko kagiye kure kandi na gakobwa gatosha namukase mu rutugu uko byagenda kose nayo aramuhaye kaguru get that away kobwa kariano na karagi akaragi gato akaragi nako kuri target cyuma munanihira muri essentiel filmira babiri cyarimwe wasanga bataye igiceri cya senkane iri giceri cya senkane
nuko gakobwa katangiye kurira kumbe wa musore kamasa gapfizi yawe ni kibazo cyuko nawe bamukase akaraje kamujyanye kumuvura ubwo kamuvura gasana karimo kurira nawe yavuye amaraso menshi kandi batemye nko ku mutima kiravura nibyo kitazi akaraje kara ni kazi kuvuga reka da kuri incubisha babiri cyarimwe abapagasi utabashyizemo buri abapagasi iyo bapfuye ntabwo babara reka da ugize gutyo ukumva ba Olivier baciyeho ba nkongoro bayakuntoryi ntabwo abo babara ariko Sankara apfurebe niwe babara ngo umuntu ukomeye yapfuye ikiriyo cye kiba gikomeye utongeye guhamagara nyina mama Aba mai mchongyo. Papa naga ngunda. Miyo. Naga shaka. Ba. Papa. Ba mu miyo. Winsiga. Ba mu jo. Ari maravugishwa ni ndembe. Turagikatanye kureba uko kamufasha naga kobwa gato. Kanje gafata telefone gakanda message kazi kwandika. Iki bintu kuvuga nibyo kadashoboye. Niba karayoherereje ndamasara agenda ari icuma hashira iminsi nk'itanu umusore byanze bikunze baroroheye umwe muricaye mwatanze ubusurira ariko murebe iminsi murebye filime umunsi wa gatanu mama wapfuye kugenda muganga nibwo akigenda ntakubwiye ngo yavuze ngo nukabuye mama ni gute waje hano uyu mukobwa niwe wamenyesheje kujya nkunze hano guki点解你要咁样做啊？佢叫我关心住边度咁啊？实，急飞住喂！阿牛啊，你咁样做好危险！你咩咩钱啊？我阿古都过嚟查人点？你知道佢哋实会杀咗你噶！嗱，我看到只汉子把佢杀。咁样啦。会过啲边叫咁样啊？阿牛啊，唔好咁啦。急飞住！你唔会俾你好死噶！把阿叔佢全部叫爸爸，就把阿叔佢活啲啦。农夫，妈妈，仲有天都光晒。你边度叫食嚟钱？冇卡路可路可卡地红叶。Simoniam， 病噶，你讲嘅根本冇事嘛？我喺库房上边跟你亲妈妈，你呢句嘢讲咗好多次啦。我父亲做嘢时就收服，系啦，你知唔知啊？你收声，你忘记咗佢叫你做乜嘢？点解你会变成咁噶？你估睇下咩嘢做唔啱我眼边咩边啊？估睇，嗯，拜拜。你做咩叫我嚟啊？佢叫我妈妈嘅人，你冇搞错啊？我负责做乜嘢叫我妈妈嘅人？akarage gatangira guhakana gasanga asaba imbabazi kecuru ararira ntashaka umwana we yongera kuyambara kamuciye ubwiye icyo nshakaho ni iki mama wacungutayise ngomba gukora ibishoboka aya niyo mahirwe yanjye nayo yo kubona udufaranga nkakora business jason sei dawu cham audrey mbonbowo kusuyungu jason musaza w'umukobwa yapfuye nta n'umurinzi umukobwa uriya mukobwa akeneye ubufasha bwanjye abishe musaza we nanjye nimo nabarangiza kumba kagasore ntabwo ariko kishe musaza w'umukobwa只要今次可以嘴冧曬佢哋 ，boss 人都冇錢俾人接，嗱人阿爸 boss 冇班，啱啱人接會接用，幫我一世。媽媽，你會揾人做乜嘢幫人接？夠咩？嗱，我唔知我下接先。我成世俾人笑，俾人睇唔起。我冇事冇幫人接 ，boss 人好性格話故事。呢單嘢，你咪用我飛你冇架行架近，嗱佢哋會啲酷架近。打過好多次交，梅毒仔啊！唔啱眼，嗱我唔識他，我係唔好識。Ngwarubwanga ati mama byose ntabwo nigeze none ngeragize igihe cyo kumu boss mu bantu umukecuru kumbe disi yareze umwana umwana akura ari mu bibazo gusa yarwaye n'ubushita disi nibihusha ibintu byose by'ibirwara biraho mama ugiye uzarwara ibirondwe cyanze twinzicwe n'inguha kamasa kamasa yaciyeho yanze kumvira nyina umusore arashaka kujya kurangiza Frank ngo niwe wanyuma ibintu bigakemuka Frank ni Simon yam wakaraje nako karaje karamukurura ngo ujye kumva mama we wapi aranga nyina ngo ntacyo amumariye yatumye asuzugurwa gusa igihe cyo kuba boss cyageze boss mu bwicanyi amafaranga aragwira nidagakuye nawe uri mpfubyi nidagakoye ngo nawe uri mpfubyi ugomba kunyumva agakobwa katangiye kwibuka ubwa mbere gahura n'uyu musore gapfizi akabwiye ko nako ari agapfubyi uko ababaye niko nako kababaye aribuka ukuntu kari kabayeho ni ubuzima bubi ni nk'ubwo yakuze abamo muri iyi minsi umuntu urara muri geto kandi nuko ibirenge shawe ndakubwiye araryama ibirenge byasohoka mu muryango imbwa nimugoroba zikayora ni ibibazo
bicandi kwa gakobwa kamuhaye ngo fashe impfubyi y'igipfa matwi wihanganire kuba wabo umubyeyi w'umu mama kandi uri umu papa ame kujya gufasha gapfubyi nuko yakuno ry'ibwa mbere duhura yambwiye wambabariye ukanyigisha gusobanura nti se uzi icyongereza ngo nacyo nzu uzi iki kirimise ngo ntana kimwe n'igiye kubabeshye abicaraho ye babazwa n'abantu b'inyamirambo sanga abantu bakuru yicaye afite n'ibyanwa bamwe bari n'abasunni ugasanga yicaye kuzayamugishize wowe mugabo yagiyeho kwibaza aga bakuru nk'aba umuntu ufite certificate y'ikibura mwaka naromewe nuko nanye namuturaguye nk'aka karage akarage karabyibushye ariko DC yakunoryi ajya agira gutya ama respect ati ndakubaha boss ajya napfa kunyitaho boss bakuri ba pipi bajya aho ngaho agakwegeje ngo gusa n'ibintu by'ibikarito ngo ajye gukora indege yirukanga n'ibipine sha muri imihanda yakiye kivugize ngo ajye gukora indege bastard ahora n'inzozi nizijya zirangirayo ngo afite ikigunira asigaye agendana harimo amapine ngo azakora indege kumbe wa musore agiye agakobwa kakomeje kumukurikirana kamaze kwibuka uburyo yagatoraguyemo umuntu umwe ngo niwe usigaye ibintu bikarangira umuntu usigaye ninde ni Frank ninde Simoniam kumbe wa mukobwa ahantu atuyeho ni ahantu harindwa rwose ubihakana sinzi uko ateye ariko biragaragara cyane bose yapangiye costume ku buryo yumva no kurinda muri costume byonyine ari ishema umuntu nka Didi umwaye costume uti ngwe n'ujye umuri inyuma undinze yakurinda mpaka kuva yavuga atarayambaraho Didi wiki wa ku gikongo nyamashake wa nyamashake so we na hafi kamukura muri boda boda kamuha bote hey kamugabara n'umuceri Wanyamashake niwe mvuga ngiki uriya mutwe wagira ngo harimo imvuvu ati nubyo bihusha yabigwa ibyamukuriyeho na n'uyu munsi narabikira narumiwe gakobwa kageze hano mu rugo rwa wa mukobwa katangiye kwibuka byinshi wa musore umuntu arwanira wa mudamu Audrey mukobwa kaje kureba Audrey uriya musore ahora arwanira musore ni naho yari yaje kwigangira nako kwivurira haganga ihene nari nibagiwe abaganga baravura ntago baganga nari nibagiwe yaraje arivura arangije kwa Audrey mu rugo Audrey yamuhaye ikaze gusa ntazi uwisha musaza wa Audrey agasore katurikiye mu modoka mubo bashinja na Frank arimo abandi bamaze kubicuye azi ngo arimo ararira umukobwa cyane akica bicanye izi bituzi mu gakoni yakite uyu akabaye mu gakoni boss naho hari wa mukobwa Audrey Frank amaze nako gushya ni ndwanya ibyo gapfizi zina rye sukayo kakawa hano umunyarwanda utamuhaye ngo agotomere yumva ko atanyoye ikigabo Manchester United uziko yageze finali ndashaka kumenya niba yatsinze Chelsea iraza gutsinda gutsindwa mu minsi mike wetegereza dore ngo ibiriya biranditse simba abesha jyewe ntabwo ngiye ndiyakuze reka da nako na Didi wowe nyamashake ariko bose ni abanyamashake umukobwa yaje yivugira iby'imipira ngo arakeka Manchester yageze finali ni umukuru ni umufana mihangane bavuze ibindi amagambo ntiyaza yasikagariwe hariya umuntu ujya gusura umuzungu ukiha igikoma ukiyaburikana kubwira muganiriza umva ukomeze wirinde umenye ko umutekano wanjye wose ushingiye kuri wowe ugiye nanone kubyina se ngiye kubyina sawa bye umukobwa agiye kwibyinira ni umuntu ukunda kubyina mbese wagira ngo bamuruze kubyina nkogora umusanga kuri telefoni nijoro ukibaza mu gicuku saa cyenda telefoni ngo irimo imiziki mani irimo imiziki gakobwa nako ngaho ngaho ariko agiye kubyina he ibihumbi ijana ngibi mwebwe batandatu ni mu nkubita amafaranga ni ayanyu ndagukubitira rimwe twese cyangwa buri umwe arakubita ukwe
边个打得赢我就攞呢十万走啊！Urwane urusha abandi ni ujyana amafaranga nimba nabishaka se. Then I'll kill you. Then I kill you. Harimo umunyamerika w'umwirabura wavuze ngo niba adashaka kurwana n'uyu mukobwa. Mukobwa tutemeye kurwana ndakwica. Mukobwa ni ndwanye cyangwa. Ngo yatsai da ngo. Bingo da de yengo. Gutsinda ndajyana amafaranga murumva mwabishwa mwe aranabituka. Well, if I'm not interested. Then I'll kill you. Nimba adashaka kurwanya se. Nuko kwica nyine. Bazaba kubitira igikobwa hano. Kobwa ni ndwanye shaka. Yewe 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 yewe. Kandi mu kiciro aragupe mu gapfa. Bika mbunza ima usana. We buruko urimo kwata ku munura mu pimo mu kiciro. Ubuso ubugome ndusu ubwicanye. It's a matter. Nawe ngwino ngo. Basha ribane. Bane. Hey. Mu kiciro. Mu kiciro. Nami kini hari. Sinzi cyari gifite bisatsi wajyawe n'iby'abasazi bingiye mu nzara. Kobwa nakagome shaho. Karabije mu minota mike cyane ngo kagiye kubyina. Umwicanyi kazi. Sinzi impamvu arimo kubeshya kamasa ngo namurinde ashoboye kwirinda. Katururi. Amasazi ricuma. Amasaha kumba uko ubusaha burimo amasaha bw'icuma umukobwa nawe yarategereje kamasa kwaza kamasa sanga kama ngwino ngwino we pare ndare makano uribuka tujya tugakina kera tukira amana nguribuka bakina gutunuza twa hari bwa bundi bita tennis table tennis ga tennis kumbwa vanayo twavanayo niko kimbita ntago byibuka dufata ubunyugunyugu catching butterflies ntago byibuka mome ntago nigeze nyinana nawe ngwiki yego kama kama ni dafa ya cyane no no batarigeze dukinaye katujye gukina bwa mbere leila ngwino kama jana mu rukari this bagiye gukina gakobwa amenya ko ari katangiye gukunda iki gisore atangiye gukina nako kubera urukundo gusa nako ni ndwanye nziza cyane kapimye abantu mu kiciro abo kapimanaga nabo akipimanaga nabo araka karatera akanuza akagwa hejuru nyayo gakune yo nanga sacheneye hano umunyarwanda no kubanza kujya gushaka ikiga bimwe abafundi n'abayede bakorera aratera nunda aratera nunda aratera karatera kajya handi hejuru nyenwa kureyo hano umuntu atajye gushaka iby'abayede n'abafundi yewe dore minota zero cyane kobwa muturutse nyuma nabaraza kobwa hakurya hakuno hagati kumbe gafite icyuma kamuteye mu mugongo umukozi wako yewe data we yego umukobwa mubishawe mbega umukobwa mubi nawe karamutunguye karabimutera yari umukozi wako yewe data mbega bisi buba ari ubugwari ariko gutera umuntu ibyuma mu mugongo no kurasa umuntu utakureba aba ari ubugwari udafite intwaro nk'iyawe aba ari ubugwari inyuma mugongo Garian, mwicanyi kazi, killer. Bose ni ubamaze ku giti cye. Ngwai ngo la min zai. Gwai zu gwai le zi ge. I'm sensitive. Ubu da bantu ngamwe mwajya gahe. Kicwe no buroro ndanagufashije upfa wihuse. Simoniam. Karaza kaganira nawe batuje, ni usigaye. Yere ku binyobwa. Bumve filime arimo kandi ayikenye umunyobwa bubisi menya ko abantu bariwe
你吃咁多花生，唔口乾嘅咩？我杯大水。Mwihangane gatoyi. Sinzi impamvu amagambo avuyemo ni nayo mpamvu jyewe nemera nkagira. Ibinyobwa bibisi sha. Ramene ubunyobwa gahekenye. Niwo wanyamagabe. Nise kamdo fasang. Mhau gon yume. Mwihangane si jyewe. Ntabwo ari jyewe, ntabwo ari jyewe. Bibaho kandi mu muco nyarwanda ibyo ngibyo. Sha ni nayo mpamvu. Tura gahekenye ubunyobwa. Nakubwiye abantu banyamagabe ni busanga bari ku binyobwa n'ababosi baho. Barahekenya mister. Bararya.你吃咁多花生，唔口乾嘅咩？佢啲嘢变咗，唔该，拿杯啲变咗大水，拿妈先拿身。嗰边有咖啡就。喺里喺里咪烤，喺里咪 coffee， 喺里咪 soga， 喺里咪那么 fun。佢睇下佢发。你啲水。阿妈是有。我惊有敏感，我命我翻出嚟。唔肥，只不过把困难冇成日尿嘢，下次都冇事，冇过佢就可以喝咖喱。你唔系咁讲嘢嘛？你冇拿副嘅咩？连帮你嗰个都杀埋，你仲会边个唔杀？我话佢发时只卡玛萨，我唔识。你来杀个鬼真的翁的，我杀牛，我你杀干嘛杀？你杀只瓜，我你莫拉神是比他厉害。同你讲都有味啊！那妈不要跟我讲那边弄黑的，我来杀个鬼，莫不是莫搞？塞莫尼亚，冇嘢。哪只？莫呀，莫呀，你哪只？莫呀。他们行快脚步咧。鬼杀干嘛杀？不然就不要跟我来一。我没死过。我用法令的温度杀法图恐怖，图鲁木可能是图鲁胡子。那。咁快啲，我都生熱啫。殺咗你，我唔掂。你知就好啦。而家同聯信，我多錢，你多兵。如果真正打起上嚟嘅話，同聯信一定玩完。你將先都佢殺卡佢人嘅面，邊有時間做啲？所以我。翻下個那邊咩？好。同我潮烏龜。你負責佢翻下行緊啦，我唔顧。那唔管啲，那唔管點先，佢行緊係咪那個隊？勝者為王。你行緊你冇事嘛？Hagati y'ubuzima n'urupfu none uduhangane turi babiri. Kabuga karabimusaba. Simon Yam. Ntabyo kwihishahisha ngo gace hirye. Afu. Umujambe. Ngadaba. Twabaye imyaka myinshi ukabonije igo rya brabaye jigo mwana wanjye mibe nazo zimereye nabi. Kitawja. Namafumbe twara yarwaye turakira. Wowe nuriya mukobwa mwakimo ibibazo byanyu koko. Zayirwariye fumbe do. Ifumbe yageze no munda. Abandi barwaye ifumbe baje bose bicaye hano ba yuva ku amafaranga si ikintu zuko abantu byimba bakajyana n'ibirokoroko bikaza. Bafite n'ibirokoroko. Uzafite n'urwanka nakana nk'urwinka. Nide dahen mu yakaye n'ima. Nembe musa numva turuka mu ryango. Ibibazo byanyu mwabirangije muganira mukareka kwicana. Umukobwa yanyigiza akagabo cyane ngo arashaka ko duhangana tukicana. Yo ke sato sayo. Yica musaza wanje. Naguhakaniye warabikoze ubwo nge nawe turareba uwicunde mukobwa mutugire ndumva ntahangana nawe ngo twicane kuko naguhitana wa uruha mukobwa ndo mugabo niba ari kuri kuyisemo reka nguye ibyaha nambarira rote yibeshye ku mukobwa yamwibesheho mwibesheho Simon Yam basaza bari hariya mu mateka yabo barabyemera cyane Ne kami chani na chumba sigara ni mari. Juma, Simon, karamu kata. Karamu onjira. Kopkara karamu onjira. Kopkara. Ngibuka, the work of death, Simon Yam. Kobgara kamu kata gue, nara gak korahu. Bibir apa macam? Trole, mikoye. Nibicane. Kamu kata. Trambe kujat tu kamanya wa, namu nibicane. Nada kau teriak fikut cawan. Saya sebelum mobil fun. Saya mau nibara mukata gue. Nampak rasuk. Kobgara. Ya rasuk mukobga teriak cara mukata. Uriya mwana umukobwa byabyigiye ni kuri nyina kurwa rwaye yishwe ni tabi Simon yarakaswe kubgari hano rwanyi fighter
一个月，我就干。We got away。Birarangiye tu。By blood. Niyo turura. Ni benshi bapfuye kuriya nawe na agenda rwabugiriwe ntiyapfiriye kwijwe. Asikagariwe. Rwabugiri yapfuye nabavuye kurwana mu mahanga muri Republika Iharanira Demokarasi ya Zamburi. Kwijwe kukirwa cyawe kitwa kwijwe. Kaje kumureba gakobwa. Kamwakana na kanuza kayiye kari karahawe yari yarahawe na musaza wako. Yuko baramureze. Kamwatse. Kino cy'igikomo yari yambariye munda. Karanje kibukana none watanze icyo gikomo ni musaza wabo wundi barase muri stade. Odere. Ni ukeje ni cin mali. Amafaranga saya ubyibuke. Nubona amafaranga. Ndumva lengwa cyo lebe taka. Ugomba kuyasaranganya umuryango ko bigomba. Wacho pito pachinko. Kiyo gaule lo cyata yo. Jason ni namuhaye ku mafaranga ugomba kandi kumenya ko agomba kubayi. Jason. Tinge mu fa isonga cyo. Kandi wibuke nuzabwa itinde kubwira Jason ngo azaza kukiriyo cyanje vuba. Cho ko jengenya azaje muri America be nk'umuntu usanzwe nazigera hura n'abantu b'intanga aho muryango ngo yongere yangire kuri ya mwana ka gasore gato umukobwa niko yishe kandi mu kiriyo cyo ni kigeze kahagera Jason yisa uza yimere Jason Dithuri aka gakoma nako lelo ilo lima uzakijyanire muri gereza bavuga amagambo yanyu bagiye kumurasira muri stade mwibuke bamufashe afite akora fraud yari nacitse gereza mu bushinwa cy'urupfu kirari nta mikino boy hanyuma kandi akana kuzagahe Franki Franki mukanye niwe kishe kamaze kumwica kagakobwa kamwambura icyo cyo kintu karimo karabyibuka byose kamaze kukimwambura kandi uzibuke yatinga bi chanfu akuzagahe Franki kobwa asaga nubabaye musaza we yaratarapfa ariko bamukatiye urwo gupfa karakimwambuye abantu bose karabahitanye nta mikino gafite ubutunzi si ikintu ni imiryango myinshi igenda abantu bakarwana bapfa isambu se shahita na site sha abaza ni yanga umwe karuga undi neza gapfa ngo ni isambu rega ibihumbi 50 cyane cyane abantu bigahanga na za Nyamagabe Hako na uruwapa chila kibijie huse, madamu Franki. Franki ya lifti ya gakobga, yishu minoga. Kapa chibi yangu shemujenzi minu ya komeye, mumuji ni baba guhiga ugumba kwele chezi charu. Unu tuko uzi kwa Franki karapa chili bijie huse. Ya. Faranga tulihano kari mogu pachira. Haru inji. Sekisa. Nguo ninde muji Faransa. Chetu na umuji umaza kumunanira wamu chetu bafu zengu ya bae paralize na haja jenda. Kumbe ya ura gari ishe ni bae isha gandhi. Mujye bimaze gukomera wa mukecuru utaze kuvuga ufite amenyo yakutse mukecuru nkaba bavuga nabi cyane kubera gukuka amenyo tayita sa mukecuru yabonye batewe ubwo nyine uhinduramo sa uvuga uti twatewe wabonye ko batewe acaho twatewe ariko ubwo yivugira gasa mu mwanya watabivuge nuko mukecuru nkaba bagira bakavuga nabi cyane abantu baraterana ati mwaseranye Ari mu kubabaza ko batera mje tu yigeze gutya yiciraho. Hana byakomeye. Sanye soga ma. Wewe uri mura sengira bya Buda? Ntabwo kizera Yesu. Haiwa. Izi ndo kai ga ha. Cha. Mugwale le mmeka. Tonje gutuka nyina wa musore yishi. Ina kama gapfizi. Ani ngo hemele isaka. Niwe wishe gapfizi. Ngiki? Ntiyo. Simbiz. Kisa, ni msu yu sakka. Ntabwo agombaga kumwica. Ni mu tong ni de za, mu tong ni de dau. Nabwo nabwo yaranganye nawe nta n'ikibazo yarafitanye nawe gutsamuretse ngo abeho
對我有危險嘅人。Umuntu wese mbona zambere ikibazo agomba gupfa. Kaya timyo ndo leo ngaihi. None se yakubereye ati kibazo uri ya mwana wanje. Cyo cyukumba afite akamakase ngo arashaka kumutera. Yari ba gauti. Yari ameze nko kumeza. Yibo mutige. Yamwo yam. Sohoye ati ushaka kumbabaza wese agiteranye nawe akamasa. Genda wasanga yaragufatiye n'ikibanze pfiriye. Ukumbwa ari hano numwicenye kaza. Niyamenaho. Ubugiye busobanukira abantu nica. Eh? Madamu Madamu Ntuzo Simon nawe agiye kugenda arimo arapakira ibintu byihuse. Ijo si. Kubgara. Kanigendere mu cyaro n'ubundi niyo navuye nza kuza mu muji. Kanze mu cyaro. Ukecuru ngabangaba ukecuru bateye imbere babazi n'imodoka uburyo bazatsamo n'uburyo bazitwaramo. Kanze mu cyaro. Muzi byanze. Abantu zamaranye baricana. Twese abantu twatewe. Kanzigende. Nabuzaba gushwabara. Abatabara ngo nabo gushwabara. Tazi bazarabaye sa. Nabuzaba gushwabara. Kicungu twinyo twashizemo. Tangira imodoka. Yerekere ya hehe nyakariro. Nakireba neza. Ziragenda oya si umuntu. Abona ni wa mukobwa. Zamugonga. Gikobwa cyaraparamiye imodoka. Gikobwa, uyu mukobwa ni shitani simbabeshye. Iki gikobwa kiri mu marabantu. Uraneye. Mundabare yaneye. Yarabikunze kuri. Yaramunize umukecuru ati muhanda. Kubwa nishita nuri ya mchezo koko wibudera ubuzi minsi michengo yichireho. Uzuko harabu ni uri ya mchezo murabu nafite minsi ngai. Haranja. Na. Konga ngo chunga umambiri ye. Bye muziko. Unkap konge pina. Wiru kangu jai. Kure tangoi. Kure muzikuru. Unumwe muzikuri yarasis. Na. Di kongjo kure tangoi. Bam kubwa we. Anjo kame. Bambwiye ko baye paralize. Iki cyace tima. None uzi gutwara, uzi no gutwara ibintu bihenze, imikufa ijyana gahe ya Sadiam. Iki manga. Narwanje nta bukungu burimo. Kwa mambiri ye, mbaye hene. Jong sekta kai loya. Odo mbukuri yang taubo. Imani za guhana. Ndeka nibwo Yesu azakubabarira. Uduka imena yesanse umukobwa ni shitani simba beshi. Mwebwe murabona iki? Orire twara muhoro yewe tonya da mai toro ni bouchi wa be ba te ngo ma ngo lo o ya gam cha me iyo taza kuzure ba data nabwo mama ba yarapfuye ngo guhari wo musimbura ya ngo kambya mbo hoi ko lei wo business ni bya kera mwana wanje ibyo biveho ayo sing won bai ko je sa ni watumye mama yawo kana ubwo nabwo ari we nyine to ko iga chi jo hou do lo na kamwe na kwicu kiri gatwa wa gikobwa wo warakenere mukecu uzapfuba baye kandi no mukuzimu nugera uzongera upfe n'umuzimu wawe uzagera upfe mukecu ngubwa aramuvumye yewe tekeje umuntu gupfa gapfira no mukara mutwitsa ari muzima kobwa n'umugome shawe mubagome yagiye kure ngwa buri aramuvumyesha kobwa numugome berewe kuntu harinzwe we nta wamukoraho abantu zishize nk'inko kubazibaga abantu bahuye n'uruva gusenya gura n'uyu mukobwa ugiye wajya mu rupfu ruvuye gusenya rushako rwirira gakawa se cha yakanwa ko kanwa nk'aba boss aya gukira si ikintu abantu bose yabikijije nta numusigaye tekereza ugiye gushaka rero hari abantu barambagiza ngo icyamu mukobwa ufite amafaranga nubwo yabashugamamo imyaka 80 ntacyo gasanguri kumbe kakaragira urugo rw'uyu mukobwa kari karuzi kaciye y'ubusamo kaherekera mu mashyamba abagore gari barakurikira karagiye kamenya kaje kwihorera kuri wa musore kafataga nk'umurezi wako gapfize yibuka kare tenaga ude gadi babandi karurira nk'inyende
Babodegani nimo katangira karashaka bose wabo tu. Kaje hejuru muzenguruke. Aburi igitu wa mbere yaratari yanagerayo. Bosi, karame. Merci. Mami, sasa utaganya bale. Hari umwicanyi winjiye muri uru rugo. So. Umwicanyi anassassin. Anassassin. Umwicanyi batumye kwica umuntu. Eh? Yagiye kureba umwicanyi abona nakantu kakana karaho arebera kuri kamera mu kazuminge turebe zuminge hano mukururi ba bodyguard batari bafite imbunda birindisha ibyuma n'indembo bakuye imbunda ndeba kure akiri yawe boss cyane aherye umwanda I'm not going to be able to do this. Kabona ahantu wa musore yaguye kabitekereje ariko nibyo agatindamo urugamba ruracyakomeza n'abari gacyakomeza nakana gato n'agakobwa gato fight urugamba bari kaguyeyo Kobwa ari hano ni muto w'indwanyi kandi fighter gato karwana kandi ukabigenda habuze gato kora gako karaguruka we ninkisha hari udusimba twirukaga kobwa kare ugeri ibyuma icyuma kagendanye nakura kegera kakujomba kegera kakaguha raka dore gakobwa ni gato uzabikora urebe ko imifu pita ajya mu mutwe y'amaguru niyo mvuga kobwa ari hano boss apagase bamuri hejuru baramurinze n'imbunda samari cyangwa bibunda byanyu mubishyire hirya munambe hejuru bose wakuva hejuru si ubwo ugapfuta tuhembye kandi birarana ari byinshi ya bose karayisenya ikavuga bite wa ruzingo jari gafata amahumbezi bose fata amahumbezi kuramo n'inkweto kumenya ko ari agasuzuguro k'i Burundi akangaka karenza ko muri Zamburi kazambura umuntu aragukubita akanakwishongoraho cyane azagukurikiye uyu aritonze ni bosi vuga ntabwo umbwira kugeza uvuze karate bosi arahaga arahaga cyuma karagitunganya bose kazi karate mu gihori wora arahaga bose aragukubita akanahaga ujyari yewe data umukobwa araha ukagira ngo ubonye shuga amamingo afite amafaranga ucyamanyanga cya pipi kikamugwaho yajya ukubita ririya jigo rikagabanyuka Boss. Cyuma hakurya. Bingo gamo yamgong kyu ni le song sei ya. Ninda kohereje ngo uyisinyira urwandiko rw'urupfu. Kana karata. Baraga. Yebo.
ubugamu ubugome bwarwo hey hey la 如果你而家话俾我听，边个？都唔记得 boss 话乌话啲喂，我就放心。那发酷酷嚟酷咩？你哋话讲嘢先。讲嘢。Trigongo。讲嘢。卡卡那个通。你讲嘢。我打门，我用我打门，我得问你。你哑噶？Yibaje ikintu gifungutse. Kumbe gafite grenade. Yagiye kwiruka karamucakira. Akagorye mu mugongo. Barakarashe. Grenade kayifunguye tayari. Bini yavuyemo. Kamwihambiriyeho. Nta mukiri udatinya gupfa. Naba pagas. Aya amafaranga yarwaniraga yose. Tekereza. Mugenzi akebo kajya kwande. Akebo kajya kwande. Akana yaragakubisena no kubabarira ngo nakana gato kagakobwa. Akebo kajya wande. Bamugarura. Yebo kurutirigongo rurakavunika yumva kongeramo. Yewe data we. Ni ngaga. Uri unabwo uvuga? Pini hakurya. Kakaraje niko kababaje ko nyine. Abandi bo barabicanye bose. Uyu mukobwa arimo aturuli. Mugenzi. Karaji barakishi. Ugo baka karashe nako kachi ambiri yeo. Bosi. Bosi batika kufari kurupurugoyi. Deba ama faranga ya rugwani. Agamba ni rabanu. Aba naba marabich. Deburi ya fuyemo. Echa manu ya firi ya kweli. Ho! Aga firime nga tuya bose barwanira iby'idunia bakagera habi nta by'idunia njya rwanira reka da nta muntu numwe aha data n'abamanuka firi ya simba mo reka da aga firime ko sinzi icyambi karangira kuko biramba irarangiye imana ishimwe byari kumbabaza nakoze kuza murabeho aga firime kitwaga bad blood yari yanga from the one film production Hanyuma kandi nabahana ka nimero ka telefone izi filime uzishaka zibare eshatu na posta ni 500 gusa ubwo ariko ni kukiranguzo hari nababana bazitembereza niko bazifatira mudusanganya bwo gondetse no mu mugi aka nimero ka telefone ni 078 68 3 0 tukivuganira jewe nyiro kubabwira nuko kagenze yikurikira n'uyicikwe turacyakomeza dufite za masizoni dufite za gisiyo dufite niza koro dufese ako nuko kagenzi mwibuke neza abantu badafite amafaranga nabo dushobora kubakopa yuzanye n'ingwate turayakira cyane cyane nka za sheke ufite umugore mwiza ukamuzana turamugwatira ukajyana filime n'abafite abafiance beza ariko mujye mugerageza mubazane batwereke muti turabagwatiriza tubahe filime mugende murebe nta ndangamuntu twemera ufite ibibanza abantu bafite ibibanza mumenye uko ubuzima buri bugufi mujye muzana ibibanza mubigwatirize mujyane filime muzaba mutwishyura rwose twaraborohereje ibintu byaroroshye n'ingwate turazakira muri aho gusa